kandi buri ifarasi ifarasi ni nziza mu bintu bya enjoyment you know ni ibintu by'iminyenga buri ifarasi rutani ndege rutani n'ubwato yeah that's what I mean okay thank you yeah you're welcome what's up guys ganoni akamuri it's on Mia hello the boy Fredran Tiffany Pia Dani guys ko bazanye umuriro indirimbo yitwa ifarasi by devastate indirimbo yakoze amateka yisigira views 97 views ku munsi umwe rekare yo dutangira gukora cyane ifarasi guys mujye mbona ku devastate ari mwizi yakuye marinette oh yaho baje yambara rinette oh yeah none agaseka aje yambara rinette kabisa aho yantawe ajya akora yiyambariye rinette ako batayizi ya yeah. Ako bera ngo bamuhaye inuzi akazi Nimuze mwirire ku ifarashi. Nitere ku ifarashi none twigire ma kigurukire. Uma ku ifarashi farashi farashi. Ni nimwe badyo ni kwenda. Ya ni ka konta nzake. Aya huko ni myenda y'abakozi mu gihe. Eh ana. Yale ni myenda ukunisha gatara. Alshoje bitu babo baje ngo yarashatse kuvuga iki akuntu yabasubije babaje gifarasha ashatse kuvuga iki ahita avuga ati nti ni ifarasha nyine ngo ngiye ngeze nahamaruka ntiyerera yarase mu bavuga iki asobanuye ashaka bafi kuni babiri ku mutugo w'amamyu ntabwo yagire ifarasha none se ko riba bumeze gahita abantu akabavuga guzi ibyo ngo n'ata bamubazaga ifarasha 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 basa kabwa sho bali se bali bali nda abafrashangaro ari gana baryo babaza ibintu bagira ngo bivemo kandi nawe numuhanzi none saba yakoze iki kuki saba yagiye guca hirya no hino si nk'ibyo byose nuko bajya ngo atabivuga mu buryo none nabo bakagerageza kugira ngo bamuganirize hanyuma yivemo abivuge ariko nawe yarateguye mbere ubundi yivamo ibiri ni farasi ni farasi none se yaruta ni farasi ndetse banza kwivuga ngo ni farasi wari rimba none saba mu farasi yo yobiki kuma ku farasi ndabizi ke ni farasi bari bavuze nabo babizi ni n'indi babacyumva ariko bagira ngo we yivu abivuga eh avuga kandi muroshye kawe ndavuga kuri iki kuri Davis ni king of no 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 kari murori karimo nakahe eh hey buretse kubigaza yano ni barasa neza ya ikindi guys barababyinyi muzabari bo ni Kigali Kigali hands please Andi babi namwe abakinyi abakinyi Nese na guharimo abakobwa n'umukobwa wabaye. Ayaragura cyangwa kureba no marangi. Tatira nundi nabandi babiri bagize nyine babaje neza twumuhondo.
See you guys.